guhera uwo mwaka wa 2018 kugeza n'izi saha ntaho ngira ho kuba. Umurima wanjye si nkuhinga sayizi, mfite abana babiri, ntabwo mbona aho gukura mituweli. Dutunzwe n'ikintu cya bubyizi, iyo umubiri y'izuba ryavuye tutabonye aho tujya gukorera, ntacyo kurya tubona cyo kugaburira abana, kandi umurima wacu uvamo ayo mabuye y'agaciro baraturenganyije mu bwo buryo. Itegeka Harinde Sorina ni umuturage utuye mu mudugudu wa Rubirizi mu kagari ka Gihanga mu murenge wa Rwinkwavu mu karere ka Kayonza, kuri mikoro za BTN TV arimo kudutangariza akarengane yahuye nako ngo arenganyijwe na kampani ikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yitwa All From Mining, yigabije isambu ye ingana na hegitari ikamukura mu mitungo ye, igakora ubucukuzi bw'amabuye mu gihe kingana n'imyaka itandatu nta nayo kugura igitunguru ahawe, yemwe nta n'ingurane. Mu mwaka wa 2018 ubwo nari mfite umurima wanjye, mfitiye n'icyangombwa cy'ubutaka bampaye, mu murima wanjye habonetsemo amabuye y'agaciro, umushinga witwa All From Mining ubonamo amabuye. Ubwo banyumvisha buryo ki nta kuntu nakomeza kuhahinga, nabo bahakorera ndababaza se umurima kari uwanjye nahawe n'ubuyobozi ndavira mwaho. Barambwira ati gana ubuyobozi bw'akagari bugufashe. Ngera ku kagari banyohereza ku murenge, ngera ku murenge Gitifu wari uriho icyo gihe yitwaga Gakire. Ubwo mu gihe akiri gukurikirana ikibazo baba baramwimuye, haza uwitwa Bizimana Claude. Bizimana Claude mugezaho ikibazo, ndagenda musobanurira ikibazo ukuntu kimeze, anyizeza ko nzasubirayo akanyamurira ikibazo. Nyuma yaho nsubiye umunsi yampaye nsanga ngo agiye mu nama, ndongera nsubirayo arambwira ati ninjye kuri Mayininge. Njya kuri Mayininge mvugana n'umukuru waho uwo bita ngo na Adimeni, mubwira ikibazo ukuntu kimeze, yewe tunazana kuri teraho muri. Arambwira ati aha ni mu birombe ntacyo twagufasha. Ati ahubwo ikintu tugiye kugufasha wowe, ibintu amabuye ava hano mu murima wawe tuzajya tuguha kimwe mu icumi cy'ibyahavuye, kandi mu gihe tukihakorera tuguha umurima ube wifashisha uri guhinga. Ibyo ndabyemera ndabyakira. Nyuma yaho cya gihe yambwiye kigeze njya kumureba, arambwira ngo ninsubire kwa Gitifu w'umurenge. Nsubirayo ngezeho Gitifu w'umurenge arambwira ati ibyo bintu uri kumbwira yakubwiye mubifitiye inyandiko? Ndamubwira nti yabimbwiye ku munwa gusa, nta nyandiko twagiranye. Arambwira ati rero wowe ikibazo cyawe ngiye kugikurikirana. Ubwo uwo munsi Gitifu abimbwira ntahavuye amaye icyizere, amaye n'umunsi wo kuzaza tukajyana nawe kuri Mayininge bakagira icyo bangenera. Ubwo nasubiyeyo Gitifu ahubwo mbona yifashe nk'umuntu utazi n'ikibazo cyanjye, ngiye nk'umwana w'umuntu ndavuga nti wasanga ari ikintu kibyihishe inyuma ko ndi rubanda rugufiya, uyu mushinga ufite ikintu wavuganye na Gitifu. Akomeza avuga ko yagerageje gutakambira inzego z'ubuyobozi ndetse nabo bakumva ikibazo cye ko gifite ishingiro, ngo ariko ntabashe kurenganurwa dore ko ubuyobozi bw'iyi kampani ya All From Mining ngo yamubwiye ko ubwo bigejeje mu buyobozi bazareba hagati ye na kampani ufite ubushobozi. Umugabo w'iwanjye ajya ku karere abonana n'umuntu ushinzwe ngo iby'ingurane, baravugana amuha inomero ze ati wowe uzajya kuri Mayininge ukiriyo umpamagare twivuganire. Umugabo wo mu rugo ajyayo, agezeyo bamuha izo nomero bavugana n'uwo mugabo. Uwo mugabo wo ku karere abumvisha buryo ki batagomba gukura umuturage mu murima we nta kintu bamugeneye. Ubwo uwo mugabo kuri Mayininge ngo na Dimeni aravuga ati kuva wararenze ibyo nakubwiye ukajya ku karere, atubwo nge nawe tugiye kubona ufata iko wari we, nge nawe tugiye guhangana. Aka karengane Sori navuga yakorewe ni inkuru gutangariza ikiniga kikaba cyose amarira gasesekara. Guhera uwo mwaka wa 2018 kugeza n'izi saha ntaho ngira ho kuba. Umurima wanjye si nkuhinga sayizi, mfite abana babiri, ntabwo mbona aho gukura mituweli. Dutunzwe n'ikintu cya bubyizi, iyo umubiri y'izuba ryavuye tutabonye aho tujya gukorera, ntacyo kurya tubona cyo kugaburira abana, kandi umurima wacu uvamo ayo mabuye y'agaciro baraturenganyije mu bwo buryo. Ku murongo wa telefone tuvugana na Nyemanzi Jean Bosco, umuyobozi w'aka karere ka Kayonza, nawe ntahakana ko iki kibazo batakizi, ngo ariko bari baragerageje kugiha umurongo ngo amakuru y'uko yongeye gukurwa mu murima we ntibayamenye. Uriya muturage yagejeje ikibazo ku buyobozi bw'umurenge, ndetse ubuyobozi buramufasha bumusubiza mu butaka bwe. Bumaze kumusubiza ubutaka, amaze kubusubiramo
kampani ya mining iraza yongera isubira muri bwa butaka kubucukuramo amabuye. So bacukuramo amabuye rero icyagombaga kubaho ni ukumuha ingurane cyangwa bakareka ubutaka bwe. Ariko none icyo gihe ubuyobozi bumaze kumusubiza bwa butaka ntabwo yigeze yongera kugaruka. None avuga ati ikibazo twagize ni icy'uko mumaze kumpa ubutaka bwanjye ntabwo nigeze mbusubizwa ahubwo mining yarabutwaye. Kuko twebwe iyo tuza kubimenya kirya gihe nk'uko n'ubu ngubu bigiye kugenda n'ubundi ni ugusaba mining ikamusubiza ubutaka bwe cyangwa ikamuha ingurane ariko yongeyeho n'ikiguzi yamaze ihakoresha kandi umuturage atahakoresha. Ikibazo cy'abaturage bagiye babona amabuye y'agaciro mu masambu yabo bakayamburwa ku maherere ntabwo aribwo bwa mbere cyumvikanye muri aka karere, aho abaturage badatinya kuvuga ko ubuyobozi bw'aya makampani akora ubucukuzi baba baragiranye ibiganiro na bamwe mu bayobozi. Ibyo abaturage bafata nko kugurwa bagasaba ko ubuyobozi bwite bwa leta bwakagombye guhagurukira aka karengane kagaragara muri aka karere. BTN TV mu karere ka Kayonza, Ndindahiro Valensi Pap. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Mwogo mu karere ka Bugesera bavuga ko bahangayikijwe n'ikibazo cy'ubushoreke ngo kuko abagabo batanyurwa n'abagore bashatse bikabatiza umurindi wo kujya gushaka inshoreke. Ndazira barembeje muri make nzira turembeje ni nkubwira ngo iki kibazo nkubwira cyamba ngo rero ikibazo kiduhangayikije cyane ahanini ni uburaya. Muri uyu murenge harimo uburaya cyane, ubushoreke, ubuharike, ariko ugasanga n'ubuyobozi ntabwo bikurikirana neza byimbitse. Ni ikintu cyo cyaba gituma ubuyobozi bugenda biguru intege kugerega ibibazo by'ubuharike ndetse n'ubushoreke bushoboka byacika muri rusange. Impamvu ntabwo wazimenya neza, bashobora kuba nk'abo hasi batabifashwamo n'inzego zo hejuru cyane. Kubera ko ayo mategeko tuzi ko ahari y'ubuharike n'ubushoreke ko umuntu ukoze iryo kosa agomba kurihanirwa, ariko kenshi na kenshi usanga batahanwa bimwe bikorwa basa nk'aho barebera. Ugasanga umugabo yenda yari afite umutekano n'umugore ariko hazamo ikibazo cy'ubushoreke ugasanga urugo rurasenyutse. Aha bakomeza bavuga ko iki kibazo kigenda gifata intambwe umunsi ku munsi ngo mu gihe bamwe mu bagore baharikwa bagerageza gutungira agatoki inzego bwite za leta ngo ariko bagakunja amaha. Yenda ntabwo navuga ngo ni nyinshi ariko abana nta burere bagira, amashuri barayareka, hanyuma bazana n'indi myumvire y'ubwihebe y'uko batari kurerwa neza bakaba bakora n'ibikorwa bitari byiza. Ibyo nibidakemuka urabona amaherezo arayahe muri uyu murenge no muri aka kagari. Ibyo nibidakemuka nyine ingo zizashira, ingo zizashira nta rugo rw'umugabo n'umugore zombi zongera kubana neza. Ubuvugizi mwatuvuganira cyane cyane ikintu cyitwa uburaya bushenya ingo, imibereho y'abana irabaho nabi, abagore nabo barahinduka, mbese usanga ni ibibazo bikomeye cyane muri uno murenge. Iki kibazo cy'ubushoreke ni kimwe mu by'ubuyobozi buvuga ko ariyo ntandaro y'amakimbirane hagati y'abashakanye, yemwe binateza impfu hagati y'abagabo ndetse n'abagore, abana bagasigara barerwa bupfubyi, aricyo gituma abaturage batuye muri uyu murenge basaba ko muri iyi ntara ubuyobozi butakagombye gukunja amaha kuri iki kibazo ngo ahubwo bakegera imiryango ibanye mu makimbirane ikaganirizwa cyangwa se bakanoroherezwa mu kubonye agatanya mu rwego rwo kwirinda impfu za hato na hato ziterwa n'amakimbirane ahanini ashingiye kuri ubu bushoreke. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Bugesera Bwana Mutabazi Rishari, inshuro zose twamuhamagaye ntitwigeze tumubona, tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyigeze abusubiza kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru. Ubwo haragira urwego urwo arirwo rwose rugira icyo rutangaza ku cyo bagiye gukora kuri iki kibazo abaturage batuye muri uyu murenge wa Mwogo barimo kugaragaza nk'umusaraba batengatiye, tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya cata. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valensi Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Bugesera. Ni abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda ho mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Kijojo, bavuga ko iyo bagize ibyago byo guhura n'abagizi ba nabi batabaza ariko bagenzi babo nibo batabare nk'uko abo twaganire babidutangarije. Nshingiye ku bintu njya mbona mu mudugudu gutabarana, hari igihe bagutabara ugiye gupfa hasigaye makuka gake,
bitewe n'impamvu impamvu mvuga iyo nta kintu ufite cyakurengera ushobora gupfa bitewe n'imiryango yutuyemo iyo udafite umuntu ukurengera hari gishiduka no gupfa wapfuye cyangwa se ukabikimuga uguhohoteye agaca kigendera utagenda ashingiye kuki agenda arengejwe na ba bantu bari baje kugutabara basanga ni kanaka rwuhohotera bagahita bigendera ndavuga amagambo wenda yaje kumbaho ariko yaje kumbaho bitewe n'imiryango yanjye nari ngiye gupfa ariko Imana irandokora banda gusindutse nubwo bari giye kunyica bari baracyari muri musheri ariko bitewe n'ubushobozi bwo kubashaka ntabwo bijya binkunda no gushaka imibereho yo kubaho ariko na nubu tuvugana byakumva nijo nkumva ari guhonda ku rugi ntabwo ndaransinziye umwe nkarara hanze ariko kubera ubushobozi bukeye nimbona kanya kuko gukora iki ngo mbikurikirane izi saa ishobora gushiduka mpfuye ni uko bakwiza akantu gucuruza akaza akakarya ntakwishyure wamwishyuza byaba induru wagira igihe cyo gutaha bakagira ute bakamutangira bakaba bakugirira nabi ariko ibyo kuvuga ngo kugutabara ibyo biba ari ibintu biri kure cyane noneho ntabwo bagerageza gutabara shabaka rwose biterwa n'ibintu ariko byo kuba vuba ati se nta twabonamo akakunywa cyangwa se ntako twabona icyo kintu kigenda kibitera cyambayeho bimbayeho kabiri kose kugerekera gutyo ubwo nyine ukugukubita aho ngombwa nyine ubwo waba utifite ubona yo kwivuza ukaba wagenda ukagwa mu nzu bakomeza basobanura igituma badatabarwa na bagenzi babo gusa bakagaragaza ko ibi nibikomeza kuguma uku nguku hazakomeza kugaragara umubare munini w'abazahasiga ubuzima biturutse kuri uyu mutima wo gutabara uwamaze kuba wacika muri aba baturage batuye muri aka gace icyo mwadufasha ni uko mwadusakira abatekano abantu basinzwe umutekano ba mu midugudu ijoro irya ryose ukaba bahari bakaturinda umutekano umuntu ntahungabane mu gihugu kandi mukagabanya indara ziba mu midugudu hari ibintu mbona nk'umuntu agatangira mu gitondanywa akageza ku mugoreje nuko wamwima wanga kumusomya ku gikombe cyawe cy'ubushera ati uriya turabonana nimugoroba akagutegera mu nzira akaba yakumerera nabi iyo byanza kugabaho igitera akagusanga iwawe akazana n'abandi bantu bakagufata bakagutema bakakwica icyo kintu muri musheri kirimo ikintu mwadufashe ni uko mwadushakira abantu baturinda umutekano ikintu cyakorwa nyine ni ugukaza umutekano kugira ngo abaturage nabo babashe kumererwa neza kuko abambuzi baba babaye benshi umuntu yanga kujya gukoresha amaboko ye yifuza kujya kwa mugenzi we wiriwe yikorera icyo kintu kenshi na gace cyo kigenda kigutera wowe urumva hakorwa neza icyakorwa ni ukugabanya uburara mu muhanda abantu wese nk'umuntu wenda akaba afite nk'akarima akora afite akarima akora ntabwo yabasha kugirira mugenzi we nabi kurumva aba baba dutangira ntabwo baba banyweye ibiyobyabwenge ntabwo nabivuye nko mu kazi kawe agahita yifuza utwawe kubera ko yasinze wenda ashiriwe Remy Ngabonziza BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu Karere ka Nyagatare mu Murenge wa Musheri.